guhagarika isomo cyangwa programu cyangwa ikigo by'agateganyo. Ifungwa ry'amashami mu mashuri makuru na za kaminuza zigera ku 10 mu Rwanda ryarushije kumenyekana ubwo amashami yigisha ibijyanye n'ubuganga muri kaminuza ya Gitwe iherereye mu karere ka Ruhango yafungwaga. Hagataha abanyeshuri bagigagamo bagera ku 1500 akarengane agahimanuka minisiteri y'uburezi guhombya abanyiri ibigo n'ababyeyi b'abanyeshuri nibyo byumvikanye mu batagi mbizi n'iki cyemezo. Mu kiganiro n'itangazamakuru kuri uyu wa mbere, minisiteri y'uburezi yatangaje ko nta mpamvu yo kumva ko ikigo iki n'iki aricyo kibasiwe kandi ibindi bicecetse, ngo ifungwa ry'agateganyo ryamwe mu mashami y'ibigo ryashingiye ku itegeko nimero 01/2017 ryo kuwa 31 z'ukwa mbere 2017 rigena imitunganyirize n'imikorere y'amashuri makuru mu Rwanda. Ngo ibi byakozwe nyuma y'ubugenzuzi rusange bwari bwakozwe muri ibigo mu mwaka 2016 2017. Dore icyo minisiteri y'uburezi isubiza uwo ariwe wese wibwira ko iri hagarikwa ririmo agahimano gashingiye ku mpamvu bwite hagati y'abantu ku giti cyabo ni ubutumwa busa n'ubureba kaminuza ya Gitwe. Uretse na internal audit yakozwe, bari abanyuma bakoze ira audit ni external auditors barimo abanyamahanga batandukanye badafite aho bahuriye n'ibyo uriya yita ngo ni personal conflict, ari nabo bagaragaje specifically ikibazo ku kindi kiri kugaragara muri iriya university. Nimubisoma nimukurikira rero mukamenya n'amateka y'iriya university, ni ukuvuga ngo igihe kirageze ngo dutandukanye kuzana business muri education. However much government is supporting private investors, ari kuzashyira imbere inyungu kurenza uko yashyira imbere icyo aha abana b'abanyarwanda uko yabyita kose. Ngira ngo sinaba nshize isoni kuvuga ngo ministry will never care about that. Ku rundi ruhande, mu gihe abanyeshuri bari bagaragaje ko barenganye cyane hanze nta n'umuzi gahunda n'imwe hari harabababaye wasanari n'abari butangire gufata amagahunda yo gushaka ukuntu bajya kwiga niba hari uburyo bwo kwidibriya ahandi kandi bari bamaze kubona umurongo muzima hariya ku kigo. Ngo minisiteri y'uburezi yiteguye kubafasha mbere na nyuma y'uko ibigo byabo byujuje ibisabwa n'amezi atandatu minisiteri yashyizeho ngo bibe byikosoye. Bati twebwe tukenera savisi irintu shuri ntabwo ari kamara, haba muri igihe cy'agateganyo haba muri cya gihe cy'amezi atandatu ku mashuri amwe azaba nanirwe kuza ibyangombwa ku buryo azahagarikirwa burundu. Twagira ngo tubabwire ko minisiteri y'uburezi ibazirikana izakora igishoboka cyose kugira ngo abanyeshuri batazahababarira koko ntabwo ari amakosa yabo. Ibyo ngibyo bikazakorwa minisiteri ibafasha itanga ubufasha bwose bushoboka kugira ngo babone ahandi bazakomereza kwiga amasomo yabo ntibazacishikire, kandi iyo ngiyo ni inshingano twafashe nka leta. Minisiteri y'uburezi ntiyirengagiza ko hatabura ingaruka izo arizo zose nke cyangwa nyinshi zishobora kugera ku banyeshuri kubwi iki cyemezo, ariko ngo gukererwa kurangiza amasomo yabo nyuma y'amezi atandatu yo kwikosora yahawe ibigo by'amashuri bigagamo biraruta kurangiza aya masomo mbere kandi ntacyo ubumenyi n'impamyabumenyi zabo cyangwa se diplome bayaherewemo bivuze ku isoko ry'umurimo rigenda rirushaho gukomera. Jehome Munyentwari, Loyo TV.